cyabinteye nakuze nkunda kuririmba cyane ngenda mbona n'abaririmbyi batandukanye umva nanjye impano nyine ndayifite nuko natangiye kuririmba nagiye mbona abantu benshi bamfasha kuzamura impano yanjye mu buhanzi bwawe ni iki wibandaho niki kigutera kuvuga uti aya niyo magambo akwiye kuranga cyangwa se akwiye gutanga mu butumwa bw'indirimbo zanjye nibanda kangura abantu ijuru kandi mafite ngo hirya y'ubuzima hari ubundi buzima nkamumvisha ko hano mu isi nubwo wahura n'ibibazo wahura n'intambara ko hirya y'ubuzima hari ubundi buzima none mu buhanzi bwawe bigerageze rero kubisanisha na Deborah turi kumwe nawe ibyo yaba yaranyuzemo ahari se hari icyo byabipfana n'ubutumwa buri mu ndirimbo zawe yego cyane nagiye nahuye n'ibibazo byinshi bitandukanye by'ubuzima ariko Imana irandinda ariko indirimbo ifite bivuga ngo Uwiteka ahimbazwe harimo igitabo kivuga ngo imitego yabaye myinshi ariko Uwiteka arayindinda mu buzima rero navuga ku buzima bwanjye nagiye nyuramo Imana ikabindinda muri aka kanya ni iki wabwira abahanzikazi bagenzi bawe uko biri kose isi urugendo ruba rworoshye ni iki ubabwira icyo nabwira abahanzi bagenzi banjye ni ukudacika intege bagakomeza hamwe no gusenga Imana ikabashyigikira bakagera kure nanjye ntabwo nari nzi ko iki gihe nk'iki naba mfite album ya mbere y'amashusho mvaga ari ibintu birebire ariko Imana ishimwe ko yabikoze rero ndababwira kudacika intege bagakomera mu murimo w'Imana iyo witegereje album DVD yawe wifite mu ntoki uri mu rugo cyangwa uri n'ahandi muri wowe wimva gute Debo wibutse gutangira urugendo rw'ubuhanzi bwawe ntangira numvaga ko nyine ari urugendo rurerure ariko iyo ndi kureba DVD numva nshimye Imana numva Imana nta kintu idakora nkabonera no kubwira abantu bacika intege mu kuririmba buya ntibakomere basenge Imana izabashyigikira ndanezerewe cyane nanabashimira ku kanya nk'aka ngaka keza mu mpaye ko kuganira n'abanyarwanda bagezaho ibyiza nanjye nagezeho ndashimira ten gospel show muri aka kanya keza Imana ibahe umugisha